kuko batangiye no kugerageza inkingo zabo ku bantu. Reka twizere yuko bari ku ruhembe kabisa. Ibintu birakomeye. Akamufata umutabara kabaza muzi wanjye ukigira kagarara muri saro avuga ngo aritume tu iminsi ngumvire ukuntu igoma hazaba ari imiziki abantu barimo kubyina. Harimo umupira bari kujya kuri stade. Hanyuma umuntu w'igisenyi wa arababwira ati yababwiye Netanyahu ati nimwongera mukasunutse ubuzuru kabira yo teme nkwesha ko n'ubundi buryo yiyamaga byagaragara ati turabica we mubi urabyumva aka kantu bakoze nta kantu keza cyane muri diplomasi no mu bundi buryo ahubwo sinzi ukuntu bagatekereje aka nta kantu gakuru cyane Ndikensi imfura yacu muri studio turi kumwe na Mutabaruka Angelique. Bonjour beaucoup monsieur Mutabaruka. Bonjour. Bimeze neza? Okay. Hanyuma hari ibintu bimwe nshaka kugira ngo nkubaze. Jimu uzaba zarakomorewe? Oya. Ntabwo zarakomorewe. Byabikorwa mu nzu muri rusange. Muri rusange. Ibintu bya rusange mu nzu ntabwo byakomorewe. Okay. Nabonye muri Kenya noneho bavuze bati inzoga noneho zo no muri restaurant ntizemewe. Zahagaritswe iminsi 30. Nta muntu usoma ku gayi. Subhana. Hanyuma mu Bubiligi bahagaritse gucuruza inzu utubari nyuma ya saa 5 z'ijoro. Ariko urabona ko dushobora kubona strike yindi ikomeye cyane ya corona ku isi yose. Hari abasesenguzi bo ku maradiyo yo mu Burayi n'amateleviziyo bahoze bavuga ko ari contre attaque ya Covid. Ishobora kuba igiye gukora contre attaque kuko bafashe nk'imijyi nka Anvers. Anvers no mu Bubiligi basanga mu gihe kitarenze ibyumweru 2 imaze gukuba inshuro 2 yari hasanzwe ku buryo ubu ngubu Anvers nta muntu wemerewe kujya kuyisura. Maroc bafashe imijyi 8 ikomeye harimo za Marrakech, harimo za Fez, harimo za Rabat. Nta muntu wemerewe kwinjira muri iyo mijyi cyangwa kuyisohokamo. Ejo batanze agahe gato ko kugira ngo abantu bayivemo baje guhaha cyangwa basohoke bagiye amabisi n'amabisi no manini cyane ameze nk'iza KBS yarapakiye abantu baragenda asohoka muri iyo mijyi muri Maroc. Yes. muri Catalonia aho ni muri Espagne naho igice kinini kiri mu kato. Reka mbabwire nge ndimo ndabona contre attaque noneho ikaze ya corona kandi akambwiza ukuri ibintu ntabwo byoroshye ishobora kuza n'umujinya n'imizi n'imiganda byose gakora contre attaque ya daje ariko wenda reka dutekereze yuko abari mu gushakashaka umuti n'urukingo nabo bari hafi. Ubushinwa Ubwongereza Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibyo ni ibihugu byavuzwe ko biri ku ruhembe rw'ibihugu birimo gushaka urukingo ku buryo bwihuse cyane. Madagascar ntirimo. Madagascar yo muri bwa bushakashatsi bwayo ntabwo butesha agaciro ko nabo babuvugamo ariko cyane cyane Ubushinwa Ubwongereza na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuko batangiye no kugerageza inkingo zabo ku bantu. Reka twizere yuko bari ku ruhembe kabisa. Ibintu birakomeye. Abarekeza ko wenda nko mu byesho twazashaka Dr Sabin tukamuvugisha akatubwira bakurikiye situation iri ku rwego rw'isi uko barimo kubona iki kintu dushobora gusubira mu bihe bikaze. None umva ikintu kinteye impungenge dusanga twifitiye bya bihugu bitafashe ingamba cyase byazoroheje bitwegereye. Noneho hari igihugu Jean kinini Kongo yamaze gusubira mu buzima busanzwe. Kongo urashaka utubari Kongo yihorerwa. Wewe impamvu mvuga nyine so kukunda kuvuga ko ni Kongo ni igihugu cyiza ni igihugu cyambiya nyine mvuga icyo shatse kuvuga kandi igihugu kitagikangwa n'ibintu byose. Mvuga icyo shatse kuvuga Kongo twe dufatanye cyane kurusha ibindi bihugu hari kuko hari Bukavu hari Goma na Gisenyi. Ukuntu igoma hazaba ari imiziki abantu barimo kubyina harimo umupira bari kujya kuri stade hanyuma umuntu w'igisenyi wa nducengera bafite za njyapanya. Ubuse nkubaza kwaza kwamatsiko utiza ko ari umuntu wajya kumva umuziki yacenge iyo kategori y'abo bantu rwose umuntu wo mu Rwanda udashobora guha agaciro ubuzima bwe uzamureka agenda igisenyi aryo ntuhazi. No reka nkubwire icyambere ni kimwe polisi iradufasha urabyumva neza Minisiteri y'Ubuzima ikadufasha ariko we ni wumva yuko ugeze ku rwego rujya guca mu makoro kugira ngo ujye kubyina umuziki muri Kongo kuko uzaba ugiye gukurura igihugu cyose. Reka mbikubwire rwose umuntu agenda akajya gukurura igihugu cyose ibintu hanyuma hari ibibazo usanzwe nkubaza nayo mbikubaza hanyuma tuze kujya no ku ngingo nyamukuru. N'ubundi ndahera hagati ya Kongo na Zambia ku munsi w'ejo makuru yacu ya saa 6 kuri televiziyo twanyujeho inkuru ivuga ko Kongo
yahaye ultimatum nyirantarengwa igihugu cya Zambia n'ingabo zacyo bari ku butaka bwa Kongo. ariko ultimatum ku butaka bwa Kongo hari negociation baba barasha bakava nyine ya ultimatum abasigaye kubarasa ibyo n'iterabwoba kandi no kugaragaza intege nyago zidasanzwe ntujye no kumbaza byinshi akakubwira ikintu inzira byanyuze ultimatum ku muntu waje ku butaka bwawe akabufata ubundi umutabara akabaza muzi wanjye ukigira kagarara muri salo avuga ngo ultimatum iminsi ngo mvire muri maze umva inzira byanyuzemo. Izira ngabo za Zambia zijya kuhaza bari basanzwe bagirana ibibazo ku mipaka bamwe bafata hana hacu none ingabo za Kongo zihashinga ibirindiro ku butaka bwa Kongo hagati mu ahantu basanzwe bapfa nategereje ko ari muri no man's land. Hanyuma Zambia iraza irabirukana ibinjira no mu butaka kilometero 20 ingabo za Kongo zijyayo zigiyeyo Zambia barashisha indege ntekereza ko ari ubwa mbere ingabo za Kongo zirasanye n'umuntu ufite indege ziva mu mayira. Kuva ubwo Zambia ikura ibendera rya Kongo ishyiraho irya Zambia kumugaragara hose babireba. Kongo nigeze kubikoza ni kuki buri gihugu bizonga ihatanye biranga ijya kurega muri SADC. Nibyo rwose kurega byo n'inzira nziza. SADC iraza ngo iragenze batane muri Kongo ibwira Zambia ati namwe nk'umwambaro wa SADC mugende muveho. Zambia byanga. None inama ya cabinet yateranye mu mpera z'icyumweru gishize inama y'abaminisitiri bo muri Kongo yowe na president Chilombo Tshisekedi niwe yavuze ati tubahaye ntarengwa iminsi 7 mukaba mwatuviye ku butaka mutahava vuba na bwangu mukaba bubi na bwiza. None ndimo kwibaza Kongo izirukana Zambia. Ahagaruka none ngusubize neza mbere na mbere ishimishijwe yuko Kongo yabanje kurega Zambia muri SADC mu buryo ubundi ku muntu wifuza amahoro. Mbere na mbere shimiye umunyamahoro Kongo kuko muri ubwo buryo yakoze mu buryo bwo kudashaka guteza ibibazo cyane no gutuma umuriro waka mu karere. Ibyo kubera bikoze kandi burya mu mahame ya SADC bivuga ko igihugu giteye ikindi bindi bigomba gutabara. Kuba Kongo yarabikoze SADC ikazi kareba igasanga koko Zambia yararenze imbibi zayo ikajya muri Kongo. Kongo ubwo nukuvuga ngo ubusugire bwayo bwaravogerewe. Kongo ifite uburenganzira bwose bwo kwirwanaho mu rwego rwo kurengera ubusugire bwa Kongo. Urumva uraseye Masoni Mnangagwa hanyuma rero nawe muri SADC igikurikiyeho niki akwi mu cameraman nawe agomba kuba afite ikibazo wabo ndugutu filime abakuru nk'abari ya kamera ikabidafite angle nagize bari kubafotora kubabyiga ariko akaba afite stabilizer n'ibindi. Hanyuma rero urumva ariko ko ubutekereza nako kazatwoka kugeza cyane. Hanyuma ikindi kirimo kuba barakoze inama ntibihutire kuvuga ngo bagiye guhita SADC ibonye ngo bagiye kurasa bakavuga bati reka tubwire aba bantu kuko nabo ari abantu bakuru. Ubu Kongo ikikora muri yo ni ikintu cy'abantu bakuru cyane. Ahubwo ngiyewe ndakubwiza ukuri ko icyo kintu Kongo yakoze cyishobora Zambia nitabyumvira Kongo izabona imbaraga n'abashobora kuyifasha kurasa Zambia. Umva ndabikubwiza ukuri Kongo umva deka ibi ngibi ntubikinishe ibi bintu byo ibyajemo iyi mitego nk'ingiyi kuko Kongo irabizi ko ubwayo atari nyantege nyinshi. Ubundi umunyantege asabwa gutuza no guhamagara imishyikirano. Ariko muri ubu buryo ni inzira strategic cyane ariko ku buryo ibi bintu ntubikinishe. Mbere na mbere bakoze ikintu gisa nkaho bagiye kudeyaboliza Zambia. Icyo kintu cyumvise mbese kuyigaragaza nkaho ariwe mubi. Urabyumva aka kantu bakoze ni akantu keza cyane muri diplomasi no mu bundi buryo ahubwo sinzi ukuntu bagatekereje. Aka ni akantu gakuru cyane ni ukuvuga ngo rero iyi ultimatum batanze nayo igaragaza ko Kongo itifuza ibibazo n'umuturanyi. Ubu Kongo irimo iragaragara nk'umwami w'amahoro muri iki kibazo. None ugatekereza ko Kongo izakura Zambia hari ahantu ahangaha rero Zambia yigira inama have cyane Kongo itararakara. Uziko ariko uko ndi kubitekereza ahubwo ko ashaka gusaza Zambia igatwara za Katanga igatwara za Mumbashi ari ibintu kinisha. Kongo Zambia nizinge vuba yigendere Kongo itararakara ive mu nzira ive ku butaka bwa Kongo kuko kugeza no munsi Kongo ifite uruvugiro
uzi ko ushaka kugira uruvugiro ugapfa ubusa ukabura n'ibyo uvuga. kandi Kongo nayo yiteguye niyo rwose ishobora kurasa ahakomeye Zambia. Ntutekereza yuko yamobilije abasirikare bayo. Twabonye Kongo ikubita M23. M23 ntabwo iri ku rwego rwa Zambia. Umva reka intambara ni intambara mon frère. Zambia Kongo ifite ibikoresho. Niba Zambia ifite bike, umva twumvikane ibi ngibi Zambia nta mpamvu nimwe ifite nimwe iyemerera kujya guteza akaduruvayo muri Kongo. Ibyo tubyemera. Ariko igihari ahubwo Zambia icunze nabi ikazana umutwe munini ikiha kwa avance. Kongo ishobora kumobiliza ukabona ukuntu Sadek icikamo ibice kandi bakarasa Zambia. Kongo cyeka isabye wenda imbaraga mu majyaruguru n'iburasirazuba. Nubundi irabikora. Ibyo byo zabikora. Bikadusaba imbaraga igasaba wenda ruguru Zambia. Ariko ntabwo yajya gusaba muri Sadek. Namibia ntabwo yarasa Zambia, Zimbabwe ntabwo yarasa Zambia, byahoze ari Rhodesia urabizi. Angola iherutse kurasa na Kongo ntabwo yarasa Zambia. Intambara yose ntabwo ari amasasu. South Africa ntabwo yarasa Zambia. Reka ngusobanurire. Hashobora no kuba igitutu cya politiki bigatuma ibyo byose n'amasasu erega igihe cyose ntabwo ari uko abantu ntabwo ibibazo bigomba gukemurwa. Gusa icyo natekereje cyo baramutse bagiye mu mitsi Kongo yasaba imbaraga handi. Uko biri kose Kongo ntekereza ko ikintu yakoze nge ntekereza ko kishyira muri position nziza ni ishatse no kugira witabaza yatabaza. Niko tekereza. Reka tuve. Okay, katujye noneho hagati ya Libani na kutajya amazi. Ndayanywa cyane. Ariko kuyanywa si ngombwa kuyanywera. Reka tujye uzi ko no kunywa amazi ari umuco mwiza. Waretse tukajya hagati ya Libani na Israel. Uyanywa amazi nturi muri abantu bavuga ko amazi bapfa. Wabure akada. Wageragejwe kwa musaza ko atapfuye. Wakoze itangazo kanywa kuri musaza twamunyesheje ku mugaragaro mutaruka banywa amazi twari. Nta mazi nywa ubu ngubu. Mwabonye ko anywa amazi yapfa. Ariko yaba yita matyaza mu. Basi egurikira kuri cyawe. Uceke kibe kimeze kuriya. Usuragira ngo hagira akantu kagwamo kandi nshaka gukinywesha mu kanya. Umva uko bimeze hagati ya Libani na Israel. Naho ibintu bihari birimo kwerekana ko murasirazuba bwo hagati ibintu bidasanzwe. Nijoro ry'ejo ritari ryakeye agana mu masaa 8 z'umugoroba saa 2 gutyo drone y'ingabo za Israel yari mizenguruka hejuru y'ubutaka bwa Libani irashwanyoka. Israel Yesu bitangaza ivuga ati drone yacu yashwanyutse ariko tugiye kuyishaka tuyitwara. Ijyayo n'imizi n'imiganda isanga Libani yayijyanye. Yatwaye Libani cyangwa na Hezbollah kuko hari ibintu bibiri. Yavuze Hezbollah itivuguruza ariko Libani yayijyanye kuko na Hezbollah iba muri Libani. Abagabo dore ibi byagiyeje muri mugoroba ibi dore ibingi. Mutabara kukunda intambara. Reba ibibazo byose umbaje intambara gusa. None se ko ari iri kutuzengereza. Dukomeze. Ubu noneho Netanyahu usanga afitanye ibibazo n'abaturage be kubijyanye na ruswa. Bamaze ibisi bari gutwika ibintu byinshi. Yatangaje ko barayi baburijemo igitero cya Hezbollah inyuze mu misozi yashaka kuza ku butaka bwa Israel no ikaza buje gusenyagura ibintu. Hezbollah tivete baratubeshyira twebwe ntago twaje iyo turamuka tuje tuba twagezeyo. Arababwira ati yababwiye Netanyahu ati nimwongera mu kasunutse ubuzuru kabira yo teme nkoresha ko n'ubundi buryo yiyamaga byagaragara ati turabica ukababwiye. Utekereza ko Libani ishobora kwinjira mu ntambara na Israel? Anyway, reka mbivuge muri ubu buryo. Antekereza yuko kugeza uno munsi Libani isa nkaho iri muri leta ebyiri. Sibyo? Hajya uriya Premier Minister wigeze gufatwa bugwate nawe n'igihugu cya Arabia Saudite. Ndamwibuka wagiye bakamufata. Umuhungu wa Saad Hariri yitwa ndahari. Hawe nibuka izina rya yagiye bamufatirayo. Yes. Hanyuma niba ari Hafiki Hariri niba ari Hafiki nk'ibyo. Hanyuma hakaba n'umutwe wa Hezbollah. Uyoborwa n'uwitwa Nasrallah ngira ngo ibintu nk'ibyo ndibuka. Bakunze gufata nk'umutwe w'intagondwa asa igihebe ariko ukora ku mugaragaro. Hezbollah ikaba byaza bikunze ari proxy bande ba Iran. Hano rero Hezbollah isa nkaho ariyo ifite igisirikare gikomeye kurusha igisirikare nyiri bwite cya Libani. Kandi Hezbollah iyo turebye Hezbollah bafatwa nk'abamilisi ariko Hezbollah irakomeye cyane cyane. Ushaka kumenya ibyawe ureba televiziyo yitwa Al-Manar.
ariyo Hezbollah, ushobora kubona Hezbollah ibyo ari byo, kuko n'ubundi Israel mu kuriya kurasa cyane ivuga ko yo yagiraga ngo yimamayira Irani itaza kuyisatira ikoresheje Hezbollah. ni ukuvuga ngo Hezbollah byazo bikoze bo bavuga yuko ari ibihaha bya Irani hariya, urumva. Ikindi hari intambara yigeze kuba Hezbollah ifata n'abasirikare benshi ba Israel benshi, bamwe iranabica, habaho kugurana. Uribuka igihe biba Hezbollah celebrate twatsinze umwanzi, menya ari muri za 2 ngira ngo na 14 2013 2015 aho ngaho byabayeho. Bigaragara yuko intambara ya Hezbollah, ndebera ko Israel igihugu cyagutse, ariko Hezbollah nawo ni umutwe uteye ubwoba hariya, kuba wawusenya biragoye. Buriya ni kimwe n'izo za Hamas, ariko Hezbollah irengeje Hamas kubera Hezbollah yo iri organized. Hezbollah isa nkaho yemewe neza na Iran ikemera yuko ari nk'iparti y'ingabo zayo. Hamas yo si y'abanyapalestina, y'abanyapalestina, Hezbollah ikaba y'abanyalibani n'abanyalibani. Sasa ku rundi ruhande kuko no muri Syria Hezbollah agiye kurwanayo, iriyo na n'ubu nabo bagiye kurwanayo, iri mu bagiye kurwana ku butegetsi bwa Bashar. Aha ngaha rero ikigaragara gikomeye ngiki, ibi bintu bishobora guhindura isura bitewe n'ibihe bya politike Benjamin Netanyahu harimo. Akavuga ati reka nkoresha iki kintu nk'iturufu yo kugira ngo mbanze nse nk'ugabanya ibibazo mfite, abandwanya ntibari bundwanye nk'umuntu uri ku rugamba, ndengera umutekano w'abanya-Israel. Ibi rero bishobora gutuma ibintu bikomera kurushaho, bagakora bakescalatinga, bagakora ikintu kimeze nk'intambara iri aho ngaho kugira ngo abanze ahumeke mu buryo bwa politike. Ariko nanone Hezbollah iramutse ibaye ari inyabwenge yamwima ayo mahirwe, ariko nanone irashweho nayo ntabwo sintekereza ko Hezbollah ifite ubushobozi bava kugiye kwataka Israel kugera ku butaka bwayo. Ibyo ntabwo bishoboka. Ishobora kurasa ibisasu, ishobora kugerageza gushimuta abasirikare ba Israel wenda bari hafi aho ku mipaka, kuko n'ubundi kikorera abajyana gusa. Ishobora kugenda ikabashimuta pe, irabashimuta benshi. Ishobora kubacunga bari kuri patrol igashimuta, ishobora kurasayo gutega ibisasu, ishobora kurasayo amarokete, ariko sintegeza ko Hezbollah yavuga ngo iyoboye igitero ku butaka bwa Israel ngo igiye gusenya ibintu muri Israel. Ubundi Israel wibeshye hari umurenge abayobozi babo bose ari urubangingo cyane. Muhima Gitifu ni urubangingo, aho ni byiza cyane. Etat civil ni urubangingo cyane. Social ni urubangingo. Ibyo bintu ko ari byiza, ni urubangingo yara ku Muhima. Ibyo ni byiza, ariko hari umuntu umwe tuzarahiza mu minsi ya vuba witwa Desayi, ariko ntabwo tuzamurahiza, tuzamuha bwa bwene gihugu bucumbitse byitwa ubwihugiko. Ariko Desayi tuzamuha ubwihugiko, ariko n'abandi mushatse ubwihugiko twavuga, ariko yashatse yanagumamo. Oya, ubwihugiko ariko burahenze, kuko ubwihugiko buragurwa. Ariko si ubwihugiko, uvuga ko uri muri uwo mwanzi urimo gusa. Uzi ko ubwihugiko muri sezimwe, kuko ubwihugiko sezimwe tuyigurisha 500. Ariko ubwihugiko ni hatari. Kuvuga ngo kubashaka ubwihugiko dushobora kuba hari ubwihugiko burishyurwa, kandi kugira ngo tukudekarire ko uri mu bahawe, uri mu bantu ba Gasogi bahawe ubwihugiko ndavuye mu yindi kipe, ugomba kuzana brodero waciye kuri konti ya Gasogi. Ni nk'ahantu imvura iri kugwa se umuntu ifite umutaga bati ngwino uhagazemo. Oya, ubwihugiko hari igihugu cyajyaga kigurisha ubwene gihugu bw'akanya gato cyitwa Tanzania bita Uburayi, ukajya ubwishyura kuko utari umwimerere, utari umwene gihugu w'inkomoko. Rero ubwihugiko nabwo turabugurisha muri Gasogi. Ushobora kuza ukavuga uti wabaga utari muzalendo. Nicyo ushaka kugira ngo ugire inama kugira ngo abantu mujye kugirana ibibazo, tanto murimo murakurura uruhu n'ibindi nk'ibyo, waza muri Gasogi tukaguha ubwihugiko, ukaba wicaye ugatega amaso ukavuga uti wenda bizahinduka nsubira iyo narindi, ukavuga uti imvura nihita izasubirayo. Azaririmba ngo turi ku misozi y'i Babuloni, ngo turi ku migezi y'i Babuloni. Ubwihugiko rero tuguha burishyurwa, ntabwo ari ubwo buntu. Ushaka kuvuga uti reka mbe nihugitse muri Gasogi nzasubira iwacu imvura nihita cyangwa ikizuba cyacitse. Niyo mpamvu mubwira nti kanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 00 55 67 akadirishya, ubundi ushyiremo akantu k'ubwenge tuze gukomeza twebwe dukomere. Turi mu bihe bitoroshye by the way, ariko mu bihe bikomeye tugomba gukomera natwe. Intare Rwabwiga numvise hari abantu batwohereza iri mu ariko buri yatontomaga, iri mu gutontoma, iri mu gutontoma, ariko ngiye mbyita kwivuga, kuko buriya intare iyo tuzazana izaba itontomika nivuga byose. Iyo Ntare Rwabwiga bari mu kwitwereka tuzi niba ariyo, ariko Intare Rwabwiga yo muzayibona, kandi twavuze yuko
RDB izadukodesha ya modoka yabo tukayivana ku kibuga cy'indege igenda ikepera abantu banabone ko ari intare y'amahoro itagira igisaza ibyo rero nguko komeza rero mbaze ibibazo byawe. hanyuma Ubushinwa na Amerika, ibintu by'Ubushinwa na Amerika ngiye bimaze kumucanga reka mbwira ijambo rimwe byanze bikunze muri iki gihe ntawe habanye cyane ibyo twavugaga bya Israel bya Netanyahu wenda na Hezbollah. Uyu munsi urebye muri Amerika ikiriho imbere ni amatora, sibyo? Ubona yuko tactique zose zakorwa n'abacurabwenge ba Trump zamwongerera amahirwe yo kuba yatsinda amatora zakoreshwa, ariko bye n'Ubushinwa ntutekereza ko bwajya kure. Ibi ndabikubwiza ukuri. Kubera iki? Trump yatangiye avuga yuko Ubushinwa bwafashe ku ngufu cyangwa raping. bwafashe ku ngufu ariko ni nko kuvuga ngo umuntu yafashe ku ngufu umugore cyangwa se n'ibindi. Kuvuga yuko Ubushinwa bwafashe ku ngufu bwarepinze Amerika mu bijyanye n'ubukungu, akavuga ko ibintu atabyemera. Ubukungu bayinjiriye. N'ibindi byinshi cyane wumvise byajemo sanctions za Huawei, ibintu birebire, ibintu byinshi cyane, ariko byose bikagaragara kugira ngo abo twita nationalists cyangwa se supremacists bumve yuko Trump hari ku ishema rya Amerika, Amerika y'igihangaje itamenyerwa. Kandi umubwiza ukuri, uhereye mu gihe cya Mao Zedong, urabyumva neza, nyuma za 40 muri za 50, Ubushinwa uyu munsi ahantu bugeze, Amerika irabire bikumva ubwabyo biteye ikibazo, kuko Amerika yumva ko ari the only big boy of the world. Abandi bakaza ari babyara bayo ishaka ariko bayigaragiye. Ariko uyu munsi kubona Ubushinwa bukomeye uko bukomeye, urabyumva neza, bukomeye uko bukomeye ubwabyo, none mu bijyanye n'ubukungu, mu bijyanye n'ibindi byose, ukabona ko ari igihugu koko gishobora kuba cyayobora isi. Ibi ngibi ubwabyo bishyira Amerika ku gitutu kitoroshye. Uwaza rero kugira ngo agarure ya glory y'Abanyamerika nyayo, sibyo? The American glory, sibyo? Amerika ikomeye ku butaka, mu mazi, mu kirere n'ahandi hose, iri idashobora kuba challenged. Babazungu banyabamwe uvuga the white supremacist bumva ko uwo muntu ari we muntu, nkuko yakoze atorwa na nubwo niko kanashaka gusubiramo. Ibyo urabyumva neza cyane, ariko kugeza uno munsi wa none ntekereza yuko byaba harimo no kwibeshya gukomeye cyane. Nakubwira yuko Amerika ikeneye Ubushinwa kimwe nk'uko Ubushinwa bukeneye Amerika, ariko ku ruhande runini nanone Ubushinwa ntibukeneye cyane Amerika kurusha nk'uko Amerika yakenera Ubushinwa nanone. Yes, kuko icyo nshaka kugira ngo Abashinwa uburyo bagiye bagura muri Aziya, urumva, bakagura muri Afurika, abantu benshi ntabwo bamenye icyo ari cyo. Uyu munsi Abashinwa reserves zabo zibika amadolari, barabaze kugira amadolari menshi cyane ku buryo byashoboka ko Amerika ishatse guhombya Abashinwa yabahombya umunsi umwe gusa bikarangira. Abashinwa baragenda bamenya ubwenge, bazana investment bagura ibigo. Reba nkuko bakoze muri Zambia bira bigo byose, muri Kenya amafaranga bashoye muri Kenya, muri gari ya moshi, muri za Ethiopia rwa rugomero rw'amashanyarazi, ahandi hose bagenda bashyira ngo kugira ngo bagabanye amadolari avi wabo bayashyire mu bikorwa biririyo. Wabyumvise bya bintu udashobora gupfa kubakuraho, ahubwo bizabungukira mu gihe uko bizabigenza. Abashinwa banze kongera agaciro k'amafaranga y'abarya nama yo wana, banga kuyongera, bayagira wiki kugira ngo byorohe ku bantu baza kuranguranya. Amerika iringinga reka da, bigaragara yuko Abashinwa bari muri position ishobora kuba iteye Amerika menace, cyane cyane mu bucuruzi mpuzamahanga. Ubu noneho sasa bihagaze bite? Urabyibuka ejo bundi hari konsila y'Abashinwa Amerika yafunze, bavuga ngo babonye ngo abakozi bayo b'Abashinwa barimo gutwika amadokima, ngo bigaragare ko hari amabanga y'ubutasi barimo gutwika mu Amerika itazamenye ko baje kuyineka. Bukeye konsila y'Abanyamerika aho bita Chengdu niho hari ibonye umuntu ari gusenya. Abashinwa baravuga ati natwe turayifunze mu rwego rwo kubihimura. Baranabivuga muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Abashinwa, baranabivuga ati mu rwego rwo kubihimuraho natwe turayifunze. Bukeye ubwo nejo noneho
ubushinwa buraza bumanura ibendera rya Amerika ryari rihari buzamura iry'ubushinwa kuri iyo nzu n'abaturage benshi bari imbere yabo bari gufotora abandi baririmba bati igihugu cy'ubushinwa ni ubushinwa ntabwo ari Amerika nta nubwo ari Trump utegeka iki gihugu twibeshejeho hatari Amerika turiho tuzanagumaho none birangiye ngo ntibirarangira ubu aho bigeze Trump binyuze mu muvugizi we hari ijambo bakoresha mu kanya bari bashyize mu rurimi rw'igifaransa bavuga ngo yavuze ngo les démocraties du monde ngo ni bya bihugu mbese byacengewe na demokarasi ngo doivent renverser ngo la tyrannie ngo bayigitugu ariko hari ibintu bimwe ngenda none bakavuga ati arimo kwikururira n'ibindi bihugu birimo cyane cyane by'i Burayi ariko ngo namwe mufunge za konsila z'abashinwa ariko ibyo bintu ntabwo bibaho ndakubwira ibihugu by'i Burayi kugeza uno munsi ubushinwa icyo buvuze mu bucuruzi mpuzamahanga nta gihugu kiretse cyaba gifite ibibazo binarenze ibishoboka kuba maze nahise mvuga ni niyo wabwira ibya Afurika ngo bisifunge ntabyo byafunga kuko ubucuruzi buryoshye buri hagati y'Ubushinwa na Afurika kurusha uko buri hagati y'Afurika na Amerika n'ibyo bihugu bindi ahubwo reka mbikubwiza ukuri uyu munsi ngereka nk'urugero rwa hafi inganda hafi ya zose z'i Burayi mu gihe cya lockdown zarahagaze ntabwo zifite ibikoresho ko bikorerwa mu Bushinwa uyu munsi wa none sintegeza ku isi icyo bita global supply chain ishobora guhinduka mu ijoro rimwe byafashe imyaka kugira ngo China ibe the hub of global supply chain ni ikihe gihugu cyiteguye kugarura inganda zari locatinze imyaka 20 zijya mu Bushinwa cy'i Burayi ibihugu by'i Burayi byinshi birunguka abashoramari baruka kubera China bafite skilled labor ariko bafite abakozi bafite ubwenge ariko baciriritse ku buryo umuntu yishyurwa amadolari 50 ari umwinjiniyeri ibyo bibonye he i Burayi wamuzanayo ntabwo bishoboka kuko bafite minimum wage muri China ibyo nibihari abantu nibacapa kazi ibyo rero ibyo Trump avuga rwose ndakubwiza ukuri arimo arakina ku giti cyarimo arakina umukino abo noneho akubitanye n'ikibazo gikomeye ibi bibazo bije wagiye kujya mu matora nicyo ibi byose arabikora mu rwego kugira ngo nabivuze mbere niba wabyumvise asitimire babandi bumva the American glory America for America kwa se Joe Biden ari kubigenderaho avuga ati muramubona ko uwo mukino rero gukina ushobora kumucurika ashobora kuvatanira boti so that's how it is uretse ko abatora muri Amerika ngiye barantangaje politike burya demokarasi yo muri Amerika benshi bujya mwibeshya abenshi baratangaje ntuzabone uko baha amashyi Biden buvuge uti nibajya gutora niko bizagenda bakora birahindutse bagira abantu 400 basa nko badicidingira igihugu cyose buriya numvise nkano muri Afurika abantu bamwe basakuza ngo urumva ngo no demokarasi ni gishobora kuzana icyo abantu bahitamo kikababera kiza kurushaho icyo bita electoral college muri Amerika ubirebye wavuga ko nta demokarasi haba guys reka buri rimwe icyaha abaturage banyu amahoro through their representatives ariko ntibiteze muri Amerika n'umuntu utazi perezida by the way sinzi niba ubizi byanashoboka tujye kubijya musarima tuze mu Rwanda ejo twavugaga ibintu bikomeye ahangaha bijyanye n'itangazo twabonaga bamwe bavuga ati ndashaka ko ari ibihuha birimo guhamagarira abarimu gusubira ku mashuri tunavuga ko bishobora kuba ryarumvishwe na nawe wenda bakareba aho bavuga abarimu uko byavugwaga kugeza ku munsi w'ejo bavuga abarimu basubire ku mashuri abantu bari kuvuga ngo bagiye kuba abayedi niko byabiri kugenda bivuga mu mitwe y'abantu ngo bagiye kuba abayedi bagiye gukora amasuku mu bigo ngo bagiye ngo gukora mbese ibintu by'iyo mirimo nyine y'amaboko ngo kugira ngo bagiye gusimbura cyane cyane ngo abakozi bari bahari ngo ni abakozi bahembwa ariko baricaye abarimu no bari kuvuga ku mbuga zose bati ibyo ntaho byabaye yewe n'abantu benshi bagiye bavuga bati ibyo ntaho byabaye none niyo bintu byahinduye isura niyo bintu byashimangiwe ugendeye wenda ku byo twumvise minisitiri yabwiye igitangazamakuru kimwe cyandika ntabwo kugeza ubu mbizi ariko numvise no mu masendika avuga ngo abarimu ubwo barimo kujya gutekera abo bantu barimo kubaka aho ngaho kangaruka kuri iki kintu by the way let me come to this ndashaka mvuge ejo ngira ngo nijye wavuze nti birashoboka wenda yuko icyo minisitiri yavuze
ababyenta mu turere abagiye bakora interpretation n'abarimu abatanze communication ku barimu batanze communication batajyanye na context ministre yabivugiyemo cyangwa se uburyo ashaka ko byumvikana. Nyiravuze nti nta nicyo byaba binatwaye umwarimu agiye kureba ku kigo yakoreragaho, akareba mu biblioteke, akareba ibyo bindi byose bikajya kuri gahunda mu rwego rwo kwitegura ko n'amasomo azatangira, yewe no kureba the general situation y'ikigo yigishagaho, urumva hakaba order sibyo muri icyo kigo. Ibi rero ntekereza yuko urumva uburyo minisitiri yongera kubisobanuramo aribwo buryo ejo ngenda bivugagamo, ariko itangazo bwaryo rikaba ryari riteye confusion, ryari confusing, hakaba n'abantu bamwe. Ariko none numvise ukuriye sindika, umuyobozi wa sindika y'abarimu, ibyo yavuze nabyo ngiye ku ruhande rumwe nabikunze. Niba kuko hari employment opportunity hari yatuma umwarimu yongera gukorera extra money, ayo mahirwe ahawe umwarimu byaba ari byiza muri ubwo buryo. Bigenze bityo bakavuga bati ushaka kuza ukaba nka Gapita, hari amafaranga twandikira Gapita n'ubundi nawe ukayabona nkuko yabivuzemo, waza ukaba umuyede ugahereza, kuko n'ubundi no mu rugo iwe mwarimu akora imirimo itandukanye ntibivana n'umushahara wawe, ariko nayo mafaranga ukayatahana, kuko twumvise na mwarimu w'umumotari sibyo. Ari uburyo bwo kongera amafaranga. Yes. Nanone ikindi kuba umwarimu ashobora kuza agatanga umuganda ariko atari deyire, kuko nawe ari byakora, agatanga amaboko nkuko natwe tuyatanga, it's perfect. Ikindi cyantangaje kuba harimo abarimu bahisemo kugenda nanone ni business, bakavuga bati tugiye guteka kuri site tugaburire bari abayede baze barya amafaranga bayaduye. Ibyo nabyo it's okay, aho byaba ari sawa, kuko uko biri kose njye numvise wasindika yavugaga yuko badakorera y'ubuntu n'ubundi baba ari akazi babahembera. Kinekeza ariko nta kibazo gihari, ahubwo akamwereka nabona ikibazo biramutse bibaye itegeko bakabategeka ngo mutegetswe kuza hariya niyo waba uri bahembe, aho ukabigira itegeko, njye numva cyaba ari ikibazo, kuko ni amafaranga uri bumuhembe. None se atabishaka ko n'umuntu utari buyamuhembe ukabigira itegeko, urumva utabangamiye uburenganzira bwe. Ariko ko numvise minisitiri avuga n'ubundi ibyo bajya gukora kuri we kuri kote ya minisitiri ni akazi kabo, ni akazi kabo ka buri munsi, kandi kuba bavuze ngo bajye ku kazi baze bakora izo supervision zibijyanye, abakora amasuku barebe the general whatever, n'ubundi ni ibisanzwe kuko bari nk'aba superviseur, aricyo bitwaye. Ariko interpretation ziri hariya hasi, ariko minisitiri yabisobanuye, niba bamaze kubisobanura twe kuki tushaka kumuvugira ibindi. Oya njye ndi kuvuga abo hasi, abo hasi ntibashaka kumva, ntibumve ibyo minisitiri yavuze, ariko bashobora kutwereka iryo tangazo minisitiri yavuze, wenda badushyiramo inkuru gato bashyiramo ku muyobozi wa sindika basoma bakora hariya ni paraphrasing y'icyo minisitiri yavuze, hanyuma twumve kuri ibyo gusa. Ubwo none abazakora ibinyuranye nabyo abumva ntibabyumve, kuko minisitiri yabivuze mu buryo ubuzakora ibinyuranye nabyo. Ikindi nta mwarimu n'umwe utifuza kujya kubona extra money, kuko n'ubundi bicaye mu rugo. Ibyo kuba ngo ntawe utabyifuza, ahubwo hari n'abatifuza kujya aho ngaho gukora ibyo ngibyo. Mu nkuru barimo aha ngaha ntekereza ko atari itegeko minisitiri byavuze, ikiri mandatoire nuko ari abakozi ba leta, kandi ko bivuze ngo nta mwarimu utifuza kujya mu nshingano zabo. Ariko nanone umwarimu aramutse yifitiye hariya nka restaurant akaba arayizanye ku kigo akabagaburira abayede, mwarimu arimo arakorera amafaranga. Mwarimu niba ashaka kujya guterura ikarayi bakamwongera amafaranga, it's okay, arimo arakorera amafaranga kandi yubaka n'igihugu. Guys, get serious. Binyuze ku rubuga rwa Twitter, Minisitiri w'Uburezi mu Rwanda aherutse gusaba abarimu kugaruka ku bigo by'amashuri bagafatanya n'abayobozi babyo gukurikirana ibikorwa by'ubwubatsi bw'amashuri biri gukorwa hirya no hino mu gihugu. Ni ubutumwa butakiriwe kimwe, kuko ku mbuga nkoranyambaga basabwa ibyo bahuriraho byazamuye ibiganiro byumvikanamo kutavuga rumwe kuri iyi ngingo, kugeza ubwo hari n'abavuga ko bitumvikana uburyo basabwa kuba abafundi cyangwa abayede, ibitandukanye n'amahame asanzwe agenga umwuga wabo. Ku mbuga nkoranyambaga hagiye habaho ibitekerezo bitandukanye. Hari abagiye bumva ko wenda mwarimu ahawe inshingano zo kugenda akaba umuyedi, akagenda akaba yagenzura inyubako iri kubakwa, ndetse n'ibindi bavugaga bitari mu murongo. Urebye n'ibijyanye na deontologie professionnelle cyangwa se amategeko ngengamyitwarire y'abantu, nuko ubundi mwarimu ntabwo yemerewe ko yajya kubaka, yajya kugikwa, kiretse ari umwarimu w'ubwubatsi.
igihe atabyize rero afite ibindi bintu yigisha, numva imbere y'ababyeyi n'abana baba bashobora kubifata nk'ibintu bidasanzwe. Ku ruhande rwa Mukangango Stephanie, umunyamabanga mukuru wa sendika y'abarimu n'abakozi bo mu burezi mu nzego za leta mu Rwanda, wavuga ko kuba abarimu bafatanya n'abari kubaka ibyumba by'amashuri ngo ari ibisanzwe, kuko ngo hari n'urugero rw'abarimu batangiye gutekera abakozi barimo kubaka ibyo byumba, ibisa n'ibishimangira ibikubiye mu butumwa bwa Minisiteri y'Uburezi kuri we yita amabwiriza. Nk'abayobozi b'ibigo by'amashuri ntibigeze na rimwe baruhuka, noneho n'ababungirije ntibigeze baruhuka, n'abandi batuye hafi kuri ibyo bigo ntabwo bigeze baruhuka. Mu by'ukuri kuva ririya ari amabwiriza yasohotse ni nko wenda guhitura abandi kuko ntabwo abantu bose bumvira rimwe, ariko ubundi babikoraga ku nyubako byo nk'ubishaka ntabwo yavuga ati mbafashe ngo banjye, kuko bafite initiative barabikora bagahembwa nk'abandi. Pondo bati mbone nibura akunganira umushahara wa mwarimu. Nko mu mujyi wa Kigali groupe scolaire Akumunigo, ubona abarimu nibo barakurikirana ibikorwa byabo, bagafasha n'abandi nko kubaka, ko gutekera abantu kubaka ibyumba by'amashuri. Biriya bize bishimangira ibyo nabo bakoraga ubwabo. Ku ruhande rw'abarimu ariko bo baravuga ko niba ari akazi gahoraho mu gihe ibi byumba biri kubakwa, leta ikwiye no guteganya amafaranga y'ibyo bikorwa, cyangwa se iki gitekerezo kigahabwa undi murongo. Si ukuvuga ko tutabikora, ariko tubikoze mu rwego rw'umuganda utari uwa buri munsi, ndumva twabikora byo. Ari uwa buri munsi byasaba ko leta yongeraho igihembo, kubera ko twaba dufite izindi nshingano nshya ziyongera ku z'uburezi. Buriya ni ubutumwa bwaciye kuri Twitter, ni igitekerezo cyatanzwe na Minisitiri w'Uburezi. Twasaba ko kiriya gitekerezo Minisitiri yagize habaho kugisesengura. Twagerageje kuvugisha Minisitiri w'Uburezi Dr Valentine Uwamariya kugira ngo adusobanurire byinshi kuri ubu butumwa yatanze, ariko ntiyatwitaba. Cyakora kuri iyi ngingo aherutse gutangariza kimwe mu bitangazamakuru byandikirwa kuri internet hano mu Rwanda ati: ubutumwa twatanze hari abantu babwumvise uko butari. Mu itangazo twasabye abarimu kujya basura amashuri bigishamo mu rwego rwo kugenzura niba isuku ihari uko bikwiye, ndetse no kurushaho gutegura amasomo bazatambutsa igihe amashuri azaba afunguwe. Mwarimu abaye atemberera ikigo cye, abibi bikoresho ntibabona uburyo, kandi abakora isuku bakorera ku jisho nabo yabacyaha. Kugeza ubu bagize icyo bavuga kuri iki cyifuzo cya Minisiteri y'Uburezi, harimo n'abavuga ko yaba yarigamije gusaba aba barimu gukurikirana iyo mirimo, ariko cyane cyane kugira ngo babe ari nabo bigenzurira niba ibikoresho basanzwe ubwabo bakoresha mu kazi kabo ka buri munsi bidashobora kwangirika mu gihe yashize amezi 4 batabikoresha. Alright, ntekereza yuko icyo Minisitiri yavuze birumvikana, biri clair, nta kindi twakongeraho rero, keretse abashaka wenda kugira ibindi bibazo. Ahako njye ntekereza yuko ibyo Minisitiri avuze wenda bihabanye n'itangazo byari ryatanzwe mbere, ariko numva n'uyobora sindika nawe ahabana n'ibyo Minisitiri ari mu kuvuga. So ubwo rero ariko mwarimu ashoboye kuza akikorera deal akabona amafaranga, njye numva ari byiza. Ibyo rwose ariko yaba ari deal yenyine. Undi hano aravuga ati hari ibintu bibabaje hano Gatsibo aho abaturage birirwa batema umuyoboro w'amazi kabisa. Ikintu mwazakivuzo kabisa ni ku gasozi k'ahantu bita Igorora, mu batwiyamire batema amatiyo y'amazi mu murenge wa Remera. Amazi ajyana amazi za Kabarore na Kiziguro. So abantu batema amatiyo y'amazi. Gusa kandi bakere bigeze gutema bisira. Ibyo no gusenya ibikorwa remezo. Ibyo bintu rwose ni nyangabirama izo ngizo. Ese ubundi amategeko avuga iki ku muntu wangize ibikorwa remezo? Aseribu ni kwe kubimujyana akajya kureba ingingo ibihana kugira ngo tuzatubwira n'abantu muri gitondo. Harimo n'abajya kwiba ibyapa, abamwe bakiba, ariko mana simbizi kabisa. Undati okay. Niki? Nta badukunda nyine bako tubwira ko badukunda mu kiganiro. Okay. Arabakunda cyane ho. Ntako bisa. Uyu we ngo aracyabaza Geza Gasogi n'ukuntu yazibona. Geza Gasogi rwose icyoroshye cyane nuko watwoherereza amazina yawe, nomero wifuza, urabyumva neza. Warangiza ugezi byose branded. Ni 10,000 na bitanu ari kuboneraho n'ikabutura yawe ashaka kuzajya nayikinana. Yes. Cyangwa wicaye no mu rugo ukicara ukagubwa neza wicaye wambaye Gasogi hasi no hejuru. Icyo tutazadusaba nikora gusa.
urati bonjour nkora ku mashuri ya groupe scolaire Murambi mu minsi mike ishize badusabye umusanzu w'ibihumbi 5 yo kunganira ibakora ry'amashuri twese twarayatanze tuyakiriza umuyobozi w'ishuri ejo badusaba ngo twongere tuze gukora ubuyede mason bamwe baraje abandi barabyanga kuko bari batanze amafaranga basabwe none ubu turi gufatwa nk'abantu ngo bataye akazi ako se iyo gira byumvute basabwa amafaranga barayatanga 5,000 none uko bamagara ngo baze bongere bajye gukora nese amafaranga yo yarayiki simbizi uyu ngo akavuga ati uzi ko ndi mu cyiciro kimwe na Mutabaruka uyu ngo ati ntago yajyayo kubera umuziki abahariya ku mipaka bariya atakariya bariya ntibahacika uravuga bimwe byo muri Congo uyu ngo ati bonjour mes amis ati radio byagenze gute ko ya ati ya ntacyumva ni kuri tunine turaza kubikora neza ati umuntu uri kuri kamera yasuzuma neza kamera urati bonjour atubanzira yatangazo ya Mineduc harabayeho interpretation mbi nanone kubona mwarimu yikoreye kara iriho sima ndumva atari byo ariko ari superviseur w'ibikorwa byaba byiza kuko haraho yatanga ibitekerezo nko gushyira kuri standard stade umwarimu abahagazeho yigisha uravuga umuntu amashuri babi niba urebera kuri internet ni ikibazo cya internet yawe cyane cyane abarebera kuko ni umuntu naba bari kuri Facebook uvuga ngo niba urebera kuri internet mbona ari na benshi internet yawe niyo iguha icyo ureba kuko ngewe yanjye ni bye kabisa ahubwo ni ikirahuri imeze nk'amazi undi waravuga ati ariko usu umwuga pe ngo umwarimu ngo agatekera abakozi ariko niba agurisha kiretse abigurisha ariko atabigurisha byo byari ikindi nose arabahera ubuntu Simbisi ati niba bigurisha ujya ndakubaza arabibahera ubuntu ntabigurisha nyine gidi uvutanabasha kugisubiza niba bigurisha kwenda icyo ko numvise avuga ko n'abarimu bakora ubuyede babahemba ariko nge ntekereza ko bakwiye kubikora ku bushake nose barabibahatira none kandi bababwira ngo utagiye yataye akazi twasoje ariko reka dusoze tugende kuko ibintu numva bisekeje mugire ibihe byiza